gusambana nkubwiza ukuri gusambana nagari cyaha reka noneho nivuguruze kurya kantu ziko nubiryoha biryoha gute tugubarize ukuza kuna amafaranga kuryohera kubona gurutse gurutse bimera cyacya mbere kibaho kinaryana kikaryana mu mutima w'umuntu kikagenda kikagenda kikamukorogosha mu bwongo kubeshya bro aratuma tugaruka kuri baba pasi muri iminsi bari kumihana oya reka tubihore gusenga niyo kariso wambaye ngo gusenga nta kariso irimo babara cyane yes of course kwa mitsi opepe no fkf of course king of west ambassador of africa mwa sim total tangwa nangira toka tv tu travoka uti nyubwi tv nishi ku majike waundi wavuzwe mu gesho this is the fried tv hari twa du frying and it's mu mpande zose zitandukanye abakuri kanopi waka yaba muri muri nyungwe hari abantu batazi kubura kanopi wapuka yibera muri nyungwe hano batazi kingaje ugomba kwisanga mu birunga hano batazi kushaho kujya gushaka intare cyangwa se naha handi bajye batukana bya bitutsi byo gushaka gukora ngo gukinuza kingwe ntaguzi kingwe bureba yibereye iba yibereye iburasira nibasa zuba gukora ku musundi ukagera ngo ngwiki gukora ku musundi wingwe ngo we Jackie naga ajagira gute ajya yihishira ariko none mbibutsa ko turi kumwe na Mango Fuji ngira ngo umugabo uri ku ruhande muramureba yambare umupira wa Mango ababwira ngo ibyiza bya Mango ngo buri yanga internet kureba ibiganiro bya The Fly n'ubuntu ari abantu batazi ko kureba ibiganiro bya The Fly n'ubuntu n'ubuntu ahubwo ikindi ku muntu wese ahari ufite smartphone cyangwa se indi device ushobora gukoresha YouTube urajyaho wandikemo The Fly TV show ukore subscribe numara gukora subscribe icyo ukora nta kindi rajya no sari shop ya Mango ubereke ko wakoze subscribe kuri The Fly TV show baguhe 10 GB z'ukwezi z'ubuntu nyuma yuko Jackie premiere indirimbo ye nyuma yuko agaragaje ko ari umukinnyi mwiza wa filime nyuma yuko agaragaje ko ashobora kuba yamuvigise ni mwiza ni nyuma yuko yigize ngo tu travel ni nyuma yuko kandi none aje akazisora amafoto akamamaza aho bwambure cyangwa se ubwiza bwiwe uyu munsi wa none ngashaka kwinjira mu itangazamakuru Jackie ibyo ntuzabishobora ngiye ko ndu muhigi babizi babona hari ikintu nzasiga inyuma havuyemo kumena amaraso gusindi nzabikora cyane kubangamira rubara cyakira umwe muntu ndu nase nigeze ndure mama nishaka nzababangamire nta munyamakuru meze gutyo yaha yamaze noneho bibirorere wewe uza butekenye n'abandi bose none wewe uzazuri Jackie buri wese ngiye nzaza ndi Jackie nk'ibisanzwe ntabwo uri umunyamakuru mu host ariko tubyite gutyo kuri nako kazi wakoraga charawige ndagira ngo umhost ngire umukobwa muri ko ndabishobora buri yara kandi wiyemeje gututara ndimo gakone mwana urimo gakone Jack urajya ngo abantu tubare gukutirabaza kuvuga ngo twagurishije wasinze niko ye umva umeze witera iwe ngo niko ye umva oya mbaza neza nk'umunyamakuru Jack eh umeze ute teta narakano dora dupanyita tetamisho hari uwo mutetamisho w'umushuti wacu ahora amunyita nje nitwa Mishu Keti Mishu okay Keti umeze ute umeze neza nase whatever ari kubona kimwe gitangiye gute njese kimwe ndi kubona emva ni fire n'umuriro narase buriro cyabasha gutwika nka kera sigaye mbona udufilime twawe nawe washinuye winyo iri hejuru nagira ngo ni Jackie gusa reba kumera amanota ndagira ngo baze kumera umunyamakuru wacu baze kumumera amanota umunyamakuru tanjye kumbwira ngo mba nashinuye oya sha Jackie nukuri na wisugi abagomba kwifata neza ese ubu ni Jackie kubera kimishu nurwo rubono rwe ndi kureba akunda kwivugishwa ngo ni isugi muri kamera ndi kuyire muri kamera ndimo narireba abantu batuye uyo ha sha na rubono no ese isugi ntabwo igira ikibuno nyine kubera cyari isugi tubetse urebe oya ni isugi yavuye ariko se ntabwo yahagaze isugi igiwa mugani yavuye gi yavuye wamaze man nasugiye kibaho nase kaguka nkubase ntabwo umupene bari openengeze umaje kurya mana n'abagabo bangana na numwe wabumvishe kandi yuko ni wandi muzashwana na Jackie mushwane ku boyfriend urasetsa ugata urasetsa use nta numugabo murahura ngo akubwire ngo wa mugani wa Benovel cyawe akubwire ko yumva ashaka iki niki sha okay nyine biraba mura nabyo ariko nyine ukabime byishimo hamwe no gusenga imana
aratuma tugaruka kuri baba pasiteri muri iminsi bari kumihana oya reka tubihore gusenga niyo kariso wambaye ngo gusenga nta kariso irimo babara cyane irimo hariya jacket naka iri hehe shana kariso irimo wambaga nini gusa ndi kubona ha usenga imana ngigwa abagabo jacket naga jaze uzaze nkwatuza ubutumwa bwiza sina rya yesu kwambwira yakuzi ko watoma najye nyimba nacyaragoze ngo tubone igiki uzagenda uje gusenga uzagenda uje gusaba ubwire ngo muri we muzasengana twasengana ariko tuzasengana reka ase jaki wende yubanye nk'umuntu w'umukobwa avuga ati ngiyewe negere nzira y'Imana yagakiza ariko uyu munsi wa none ukahita uvuga ati reka ukabyamaganira kure ubona iki cyabaye mu rubyiruko kuki wumva ko atasenga gusenga rega umuntu wese ase arasenga kandi biba mu mutima we sibyo kuba tubaho kubw'ubuntu bwa nyagasani tu sibyo kandi n'abantu bakabidufashamo kugira ngo tubeho sibyo ariko twatekeje ko n'Imana ibaho usko n'umujura ajya kwibakabwira Imana ati Imana mfasha batamfata ubamva igihe usengesha Imana yaryumva irabyumva kandi akiba bigakunda Ugiye kuvuga ko umujura Imana iba yamufashije. Sha rega Imana ikunda umunyabyaha ariko ikanga icyaha. Cyo tujye tukimenya. Niba twe twaremeye kuvuga ngo turi ibyo tukareka kwiyoberanya nka ba Pastor Mutesi na ba Claude. Urumva ngiye ngomba kubavuga. Bana abanyabyaha originali nakuntu wakifata uri umurokore ngo mujye gutana hanze n'amajwi n'amaki byose. Ahubwo hasigaye video. Asigaye ngama video. Ubwo bazadutemo video nka wa mugore w'Imana. Icyaha wemera ni iki Imana yawe. Kankubwiza ukuri cyacyambere kibaho kinaryana kikaryana mu mutima w'umuntu kikagenda kikamukorogosha mu bwongo. Kubeshya bro. Kubeshya nibyo byambere. Usa nyari giye wabeshya wirengera ubona kugira ngo havuri bubeshye. Ikinyoma. Ikinyoma cyitwa ngo promise. Bro. Promise iraryana ariko promise gusambana uricyo cyaha Imana yangura unuka gusambana uko gikorerwa mu bibiri imbere nkubwiza ukuri gusambana n'agari cyaha kano none ivuguruze kurya kantu z'ukuntu biryoha gute tugubarize we ukuza kuna amafaranga kuryohera kubona gutya bimera ariko ikintu cya mbere burananga kinabo cy'icyaha cya mbere ku isi kubeshya Kubeshya ati nyumuntu wakubeye kubeshya biragatsindwa no witeka mana Ariko ariko Jackie cyakoze Yesu we buretse Jackie uko nta kintu cyambariyemo mama y'Imana na karisirimo se egeramo hagati kugira ngo egere Jackie yambaye karisa Yesu nayo nayibonye mara we Yesu urayambaye sibye na Jackie dukora twumve na karisa uyu muri yambaye ngenda byumvisha mana ariko gadi nari guprofita ahubwo nje mwe mwanyicaje ahantu habikubera iki Okay, tuvugisha ukuri mishu. Tuvugisha ukuri. Ngiyewe na Jackie ndi ushaka kwa kwiyigira. Jackie se yakumarira iki bikomeye wumva ushaka. Ndetse wowe wamarira iki se hano mu kiganiro. Uravuze ngo nta kintu nakumarira ngiyewe. Ubuse neye nka Jackie? Oya, nyine nyuma y'ikiganiro wenda hari ikintu wamarira. Ako mu gihe uri hano Bose bishatse sinakikumarira none hagewe. Ngo nabi. Ni igiki rero yakumarira nyuma y'iki? Eh, ni igiki? Ba nyine ni iki yakumarira nyuma y'ikiganiro? Nkurikije ko ndi isugi na kintu yamarira n'ubundi naka kandi. Isuwamo. Ukurikije kuri isugi tambari karisi baho. Nguri iki? Ndayambaye. Na kariso wambaye. Sha nago nayibera. Nago nakoze hose si wabibonye. Ongera ukoreho turi. Nakoze mani akoze hano iskariso. Uretse nyuma. Usurumva hano hano hari kariso wewe. Na kariso. Mishu. Sinahita nyumva. Mishu uretse nkwereke. Mbabarundere mburize umuntu haguruka ubanza kurebe neza ngenda kwinginze mbabaruhaguruka ako cyamushukiruze gitenetse oya haguruka ariko wereke nabantu bakurikije the flight vision kuteye neza oya mbabaruhaguruke mishu mbabara ndakwinginze ngufashe telefone mishu oya mishu haguruka nkwereke umeze fresh haguruka ngenda njya ngukomanda n'ibyo bintu ko babizi ntari bihaguruka nkwereke bande sara abantu batabizi Sibye ngewe ni ndo rubizi. Filime yihese. Abantu bose se bareba filime.
ngahaguruka nkwereke nyine basi muzagira amatsiko yo kujya kundema basi okay beno basi reka ngiye mbimwisabire kuko weho weho ndumva ari baratsemetse ngafite ngo nkinge nese sheri umva ngahaguruka turewe nyine ndee zitwereke nyine umva mishu uretse se bagira amatsiko baje kuri Instagram yange mishu geti bagende baje kuzuye oya umva mpamvu bushira hano buretse nkubwira impamvu dushaka kwaguruka umva impamvu dushaka kwaguruka ngiye nabonye comment ivuga ngo urumva ngizi boro ngo ni bya bintu ugenda kugura mu mujyi so turagira ngo wereke abantu ko ari wuji ndabeshyaga no ari ikintu imana yandinze cyo kujya kugura ibibuno none se abantu babibwirwa niki sibyo ngiye ndimo gukoraho nkabireba undi yabibwirwa niki haguruka ariko bereke kufite kibazo cyangwa ari ibintu wakoze ku ntebe mishu yewe gawe uretse hindukira gato hindukira gato cyakoze hindukira gato hindukira gato ngaho zishegeze turebe ziriho ariko yewe gawe urakoze cyane mishu uye nago ngukoresha ufite sheri se uretse mishu ugira sheri Uzi kintu ashaka kureba? Sinabe ko bwiye. Kintu ashaka kureba? Urawe nago nyize. Ngende inyuma no kuri kamera. Nishu ntakariso yambaye. Ahubwo weho ko mbona wagize ikibazo. Uko utari kuri kamera ngo barebe. Ntacyo nagira. Ibintu ukore hano nago bibaho. Ikariso byingwe. Yesu we. Yewe no no itangazo. Abakobwa twakoranye uyu munsi nago bambaye ikariso bose. Jackie sayibo. Natse Jackie sibo nyingwe. Cyakose. Jacques nawe ubwo ndamubonye. Abakiri ibintu badakunda. Jacques uzi ibintu bibaye se? Mishe arahagurutse. Sinzi ibintu nari mbonye. Ibintu nyine bimeze nk'ibimanuye. Ni ibiki? Ibimanuye? Ndebere. Uretse urebe tuta. Kara kashyutse. Ariko kuko numva ko mbona yahagurutse hakiri kare. None se ni gute itahaguruka ubwo naba nari muzima. Ye. Siko byo byanya byambaye ngo se rebe kariso yishushanyije. So yibona ma. None se. Jacki kariso yingwe niyo yishushanya. Siko ko cyambaye kariso. Ese wewe kure w'umukobwa nkabona nawe wagize ikibazo uta uri umukobwa. Ese uri Jacki? Kubera iki yo mwicaye abakobwa mwese mwamba tuntu tugufiye. Muhita mushyira telefone cyangwa sakame. Aho hano kandi telefone bitewe n'ese nyikureho yikureho barebe telefone yego yabanyishure ngo yangize ibintu jyake yabanyishure kandi telefone yangize ibintu yica intanga wari ubizi ese nanga ngenda zegera cyangira amafaranga data yake umva ikintu telefone yica ku bakobwa ngo ubu mu gitondo umuntu ashobora kugushakisha gahunda me bika neza neza ere aho si kwa jyake kandi noneho jyake we ntabwo yamara umunsi adakoze ibintu eh cyanya byose Wanza ari bya nyamara. Ngo ngwiki? Wanza ari bya pe. Waza urumva mu kwezi ni 30. 30 mu kwezi. Ni mu maza meza 3 ni 90. Yaki yabajije dori imbogo urabyibuka turi ku gisozi yaramubwiye ngo zabaye 200. Urabyibuka mu kigano birimo. Yaki we nizinga ubu none. Sha, je na de sonza rarenze. No no jacke yemeye ko destazari. Rero sasa. Reka twigire ku bantu bazana ibintu by'inkundo ariko gaza gusanga topic yo munsi iragira ngo twumve urukundo rw'umuntu mutari kumwe. Cyangwa urukundo rw'umudiaspora cyangwa urukundo rw'umuntu mudahura. Uko umuntu akaba bamucyaro wewe bikigari. Yego. Urwo rukundo rushoboka gute? Urukundo cyangwa tuganira aho uyu munsi nk'urubyiruko. Hari no bavuga ati ko mwirwa mutwika muvuga ibyo bintu burimwe mugira urukundo. Nkawe Jacke wakora n'umuntu wenda uri kure yawe. Sawara amafaranga se. Reka tuguhere urukundo ukundana na Dumba. Kuko urukundana na Dumba. Njyewe nakunda umuntu adafite amafaranga. Kubera iki? Ubwo rero ukunda amafaranga nago ugira urukundo wowe. Njye byose biryoha bisangiwe sheri. Kaho nyuma. Kuri weho ubwo niba kunaye n'umuntu nabandi babe bagutamo nashaka bari ku. Abafite gutya. Okay buretse. Buretse none se Jacke umuntu ntiyago amafaranga. Afite icyo gushaka ubibona bitwaye iki se wakimwa fakwamba nayabonye aha noneho se wewe umutima wawe ntushobora gukunda umuntu utagira akantu na gake nyabaza kumara iki se Jacke narukunda gira ndarugira utarugira ubura mubaza ngo kuri urukundo rwa Jacke rumeze nka Bluetooth kubera ko uyivuye aho ngaho ukigira hirya gake nuba ruvuyeho iba ihita icomoka wenda byigeze byakubaho yo kuba wakunda n'umuntu uri kure yawe kibazo rero ngiye kambabwira ikintu kimwe tubesereye gato ngerageje gukunda akenshi ndababara ndababazwa nyine kubera iki
impamvu ngewe nyikubwire niba umuntu ashobora kunkunda agashaka kunza nawe condition ngo urabona whatever ngo nagongo Jackie ukuntu teye ngo ibintu ngo nagusanzemo ngo ndashaka kubivamo ise uri marayika uri umuntu kiri gushaka kumvana mu bintu bingaburira kuba utari kamara ku buryo wakumva yuko wanunga igihe cyose urumva mu gihe cyose ntashaka kukwaka amafaranga nyakwaka bikenewe nyine biri ngombwa ntago wambuza no kwihigira handi ariko mu gihe uja mu buzima bwanje ukamyumvisha buryo ki Jackie kugira ngo mukundane cyangwa kugira ngo mubishuti bisaba kahindura imyitwarire ye bro buriya inshuti ninda yawe inshuti nyashuti ninda yawe bro ya nyayo bro ni inzarira gukubita igifu kikaguhekenya wowe witonze ndacyari kuvuga bitakomeze inshuti nyashuti ya mbere ninda yawe uruhu rwawe urumva utitaye kuri ibyo ngibyo uburi gutya chip hasi none se umuntu ashatse kugira ngo gukunde namara kugukunda agukure muri ibyo bintu and then abe yagushaka kubera icyo utabyemera harya bashaka bate nicyo nange nangiye kumubaza pe nakubwiye uwo muntu niba asanzwe aribona abona Jackie wa street agashaka ko amuhindura nago nanze buretse se nange ndangize na konsoze so agashaka ko aguhindura akakugira umugore ukamubyarira abana ukaba mama w'abana be nyine agashaka kuba nk'umumama abantu bari bazija kuko bakuzi bakabona ni Jackie wahindutse wabaye umumama erega harya yambaje gute Rakubaje ati umuntu ashaka kugushyira mu rugo. Eh okay. Erega sibyo. Urukundo rwa mbere tujye tubyemera. Ikintu cy'ambere kiyoboye ku isi ni iki? Ikintu cy'ambere? Kiyoboye ku isi yose ni iki? Sha urebye na amafaranga. Wivuga ngo urebye, ahubwo uvuga ngo na amafaranga. Eh. Unabivuge. Oya ni urukundo ma. Never. Gute. Ukunda umuntu na kintu afite gute? Reka nkubwire bro. Je no reka no no reka tujye gutongana sasa. Ubu tujye no gushwana noneho nibintu byatere wigirisha wa mugingo. Yego. Je mu byukuri sibyo? Niba ngiyewe dukundanye byanyabyo. Ugomba kuba ufite amafaranga yawe, ufite uburyo cyo ufite ubuzima bwawe ubayemo. Wese kuki utayazana? None se nge nanze kuyazana. Nyine kuki? Nasundi kuki utankundira make yamfite cyangwa iyo ntafite ukankunda just kunkunda. Bro, tujye tubyemera yuko urukundo ari amafaranga urukundo ari ibintu. Man, bro, ski. Bro. Jackie, urukundo ntabwo ari amafaranga. Bro, hari ibintu bitandukanye. Turi kuvuga ku bantu bakundana. Yego. Hari urukundo rwa kimuntu. Noneho mite bitandukanye, mite bayera. Turavuga boyfriend na girlfriend. Boyfriend na girlfriend. Bivamo abashiri. Abafiance. Ibinyuma. Izina ry'Imana. Urwo rukundo rutarimo ikintu na kimwe. Nagutya wihingira abantu twabaye ibikoko turya nagutya uri indwanyi ibikoko twabaye ingaji banza ahubwo ingaji ni nanziza abana zikana zonze umva Jackie twarabaye nk'iki umva Jackie nagutya uri indwanyi street urahiga ukabona ibiceri byawe mu buzima bwose ukurukushoboye none se umujamaje akabigukundira akakubwira ati ngiye mbono ziguhiga urabyumva reka tujyanemo mu rukundo nange nziguhiga tuzaduhuriza hano eh
reba nka gutya uhiga switunze se wena nubwo harimo nayabagabo none se simba nayakoreye yigo nyine hanyuma se none wakakubwira ati gutya witunze weho reka nange nze dufatanye nange nzi guhiga ku ruhande turebe ko hari ikintu twakora aho ngaho nakibazo none se urumva weho niba harimo nayabagabo yakemera kukurongora akakugira umugore kandi wewe uyakura mu bandi bagabo se ngiye kangubwiza ukuri mwereze kuri kwa nyako sinshobora gukunda umuntu turi mu rwego rumwe cyangwa uri hasi yanjye cyangwa kuri hejuru yanjye aho ntabasha kwishyikira aho ntabasha kwitereka bitewe n'umutima wanjye ukuntu umeze njye wabaye amakara urumva mani bro ararakaye ino mihanda twabaye ibikoko bro dukunda umuntu ari cyo tumushaka ku rukundo rwawe nangahe turugure nono Ei, nana se savuze ku rukundo rwe rugurishwa. Sikuvuze. Ese si rugurwa amafaranga? Nyine tubwire. Ushaka n'umugore utabyara. Ngaho rero precise igiciro hano kitubwire. Nange ushaka n'umugore utabyara usuka ukagura umukobwa. Bantu mukurikiye The Fly TV show, Jackie urukundo rwe ruragurwa. Ngiye ruragurwa ariko. Angaha hese kutayavuga. Angaha se ko umushahara urihembwa urawuvuga. Yarabaye. Eh, Jabeno. Birangiye rubuze gica byaguye miswi. Njye mu byukuri. Okay, Imana njye nabwiye tuganiremo ariko mwananiye. Njye mu gihe njye uje mu buzima bwanjye ni waburi inshuti bisanzwe. Ugashaka kungira ati cishwa. Ushaka kunshyira kuri cishwa nibizakunda. Ariko ikintu njye mba nkeneye ni ikintu maranira. Urumva? Bashaka abantu bari hejuru yanjye. Abantu bari hejuru. Bafite ahantu bamvana bagagira aho bangeza nanjye ngafata abandi banje bari hasi nkagira aho mbavana nkagira nanjye aho mbageza hako unaga ari mu rukundo ni mu buzima we uri imana ngo ni mu buzima busanzwe ariko baburimo n'urukundo ubundi rukundo ni ibi oya wapi nese ibyo nese boyfriend ntashobora kutaguha amana girlfriend ntashobora kukwimasa Ni handu umukunzi ngara gukunda akakurongorera ubuntu from Monday up to Sunday ngo ni rwa Si byishimo se nase si byishimo mwese mwa mushaka Ndashima ni inyama n'umuceri wishyura landlord None se yakurongora weho uba wumva ko weho utabishaka sa kurongora utabishaka Kurongorwa nase wakurongoye weho yaguhaye amafaranga na guryoherwa Ngaho nyumvira yakuguze kaguri kagato n'ikintu guru kagora mama guru reka mubwire kabuyitonze kagora mama guru darwe urumva na muntu ugurundi gute none se ugiye wishuye time y'umuntu ukishyura igihe cy'umuntu eh jacket aho nago turi mu byemeranya bro gute se turabyemeranya niba ari ngaho binyumvishe mbyumve none niba ari byo niba ari reka to none tubyemeye kare byo yego ubwo ngo n'umugore ugiye gushaka zo nkwano uri gutanga uri kumugura oya mana ibira ni urukundo mwa murimo gushimira mani reka ngo bisukure niba ari urukundo kuki badafata uwo mukobwa bamuhereze umuhungu kubwo urukundo uretse wumva ikintu uretse wumva impamvu habaye inkwano oya uretse rero mbigusobanura ahubwo ubanze utarubize inkwano urabona umwana yavutse urabyumva ababyeyi bakamurera bakamwishyurira ishuri biriya ni nko kumushimira gushimira ababyeyi nase se wo zijya okay nange ugomba gushimira time yange naguhaye oya ibyo ngibyo babyita kugurisha kagurishwe ntuzani niba ngurisha ndamaze kuko birantunze noneho mitana nacima kabebira Kwarakaye se Jackie. Jackie wewe tandukanye urukundo no kugurisha mwana Sheri. Njye mu byukuri bitewe n'ikinyejana turimo nahisigeze. Na urukundo rukiba urukundo ni. Eh, none se Jackie, murumuna wawe tuvuge niba utanamufite. Simbizi. Umufite afite imyaka 10, sibyo? Arimo gukura. Aregera 18, sibyo? Wamushishikariza ko atagira umuntu akunda. Ntazajya gucaracara ku ruhande ibyo bye ni mutima wiwe n'umutima nama ese ubundi naje kugira inama hangaje ngaho jyo nyumvira jya buri muntu wese afite umutima avukana uwo muri umuntu uvuga ngo umuntu agira inama we yayigira ubundi ese bishu nawe uremeranya na Jackie ko guhereza umuntu akagwa amafaranga ubutagurishije akagura nago ubugurishije biriya bintu banabyita ngo ni ukwigurisha mbifata nk'iki se bifata ko kumuntu aguhaye tike basi yo kukuvanaho ni tiketi reka njye nshima ka bro boyfriend we nabwo yagushije njye nanagira umukobwa ni inama none kujye ubona ko ibintu binakomeye wa mukobwa we
nugate time yawe kugitsina gabo n'uri kintu baba gushakaho no buguswe bakarangiza Jackie naga ari bose naga ari bose naga ari bose ni bangahese ni bose ndavuze ngo shiki ni na bose twese imitima yacu yabaye makara urumva yaba igitsina gabo yaba igitsina gore niyo ushatse umugore utanga amafaranga ukagenda ukagura iyo nzu mukayibamo na amafaranga wait ariko abaya yavunikiye kandi abaya yakore kandi aho aho abaya yavanye tuba tuhazi uranyumva neza banyicaje hagati abantu b'abapagani batemba bro yera ngo turi abapagani huko turatanga reka mbicaze mwiga bro urumva muri iki gihe turimo no kuva na kera ahubwo kera bagiraga no bumuntu kwanze gaho ginyumve nese ko kera bagushaka guri isugi ubu ngubu reba ariko Jackie amasugi ni ibiki koko ibintu mwa muri kutubwira nje we ndi isugi nje ndi isugi sibyo aka abantu bakera muri kuva ngo bari isugi nje ndi isugi bro kera bagushaka gufite nk'imyaka 15 bakakugira umugore bwo se amasugi naya nese Jackie reka mwese Jackie rata nabwo bona ko ndi isugi ya danje nda cyari kutanga ikinyarwanda nago ndabwo umva Jackie umva ikibazo cyawe nagaranza weho nago uri muranyumva mwana Jackie wanyumva kuri iki kintu siko bimeze tuganire none mise Jackie reba gutyo uri street sibyo umugabo aragukunze urabona ni serie none anafite nibyo ngibyo ushaka arashaka kukubwira ati Jackie wejya mu rugo wite kubana n'izindi business uzikontrola ariko Jackie singushaka kumuhanda n'abagabo nubwo bumini bwawe n'abagabo ukabura byanze mise Jackie urumva wazabyara ukavamo mama w'abana ryari umeze gutyo sibyo byose ese mubaze Eh, ese uri imana kuburyo menye igihe nzabyara n'igihe nzashakira. Kandi nge ndimo ndakubaza. Ndimo ndakubaza. Cyarakaye nicyo kibazo. Reka ngusubize. Eh. Kukumbaza rero, igihe ndimo naga ari cyo kibyo bitekerezo. Reba ari ku mugabo kano gasatsi urumva? Kano gasatsi ashyiramo kandi buri weekend akwitaho. Sigiye cyane. Wena gakishiriraho se. Ariko icyo gihe aba yagiye mu rugo mane yataye bi. Nese suzi ko kugira ngo ube umugore. Usiga bya bintu byose urimo mane iby'ubukobwa. Kamubwire eh ugakenyera gatenge najya ki mbere yuko ushakwa agatenge byo mbere yuko ushakwa mbere yuko ushaka banza usezere ku busore no ku bukumi nyine nibyo nkubwira mane witonze wibe uice ugire gute bushyo cyose gikore ejo uzaje kwicuririza rimwe urumva witonze ejo uzaje nuje kwicuririza uje kwicuza uje kwihana wihanire rimwe byose arabinyuzemo warabonye kuno isiteye byose ngo wa muntu uba waranyuze muri byose akagenda akajya kwicuza akajya kwihana byanyabyo wabaye nawo yasubira mu cyaha be na gatoya kandi kindi arubaka rugakomera ni runaje gashe abazi buri kimwe abazi buri kimwe cyose bukeshe nayo kinyuzemo mese Jackie tukira ngo akagenda araka no konchaka kumubaza utuma nkibagirwaho buretse ari Jackie wambabare yatanga abanza kano kabaza waretse ariko nka kwibareza mese Jackie abasore bose ni nkumi kugira ngo bave muri ibyo ngibyo babagabo n'abagore nuko abanza gukora ibyo ngibyo uvuze na musore n'inkumi bashakana babanze bafose umwe ari imanzu ndari isugi ntibabaho naga ibyo binda barabona ako kandi Jackie hari ikibazo ari gukwepa nakomeje kuwo iyi kirimo gukwepa ibazo byinshi uba wumva uzaba umugore ukubaka ukabyara n'umugabo cha wapi kabisa nago ndi kubitekereza ubu ngo uzakomeza umugore kwaje yesu uzabitekereza ryari mana mugiye nyine tugihumeka imana ikidutije ubuzima wenda igihe kizajya tujya kubona tubone turi high class turi twageze kuri buri kimwe cyose twifuza ahubwo tunatekereza ibyo bitekerezo ubwo abo bantu tuvuge urabona nk'umugore n'umugabo y'abakora imibonano yemewe inejejwe sibyo yeba barasezeranye imbere y'imana n'imbere y'amategeko buretse Jackie urumva byo nyine n'abantu babakundana babishimi ariko se Jackie ubu kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu abo bantu utandukanye ibyishimo byabo kuri weho gute ko ari benshi ayisubizo ngo hari ya kibuze Jackie ese ko mwibasiye Jackie nabajije na Mishu ese nyibambaza iki nyine si wese si wahoze urwanya urukundo ibibazo ni ibyakasa mutwe ibintu byo kumbwira ngo wese si wahoze urwanya urukundo kinyihorere wese wahoze urwanya urukundo ese umbaza iki tureka tukubaze nk'ibyo tubaza Jackie wese wumva uzavamo umugore ukubaka ukabyara abana sha cyane nka ryari ntago ndamenye igenza abantu umugabo ufite amafaranga uri kumva umugabo ufite amafaranga umugabo utazaza kuzajya tuma nifuza
ngo nkeneye kiranje naye kiranje naye kiri wari wabana abantu barye inyama kuri bonane cyabakaziya kuri Noheli uwo mugabo rero wo gutuma ngiye nifuza nane dore rero nanga abahera babasuzugura wese wayashatse akaza naye nawe ufite yawe mugasharinga ngiye ni nacyo kintu nkunda mu buzima bwanje kuzashaka amafaranga yanje nuwo muntu uzaza nawe akaba yafite none se afite urukundo afite ibitekerezo ntago mwashaka na mukiyubaka urukundo n'ibitekerezo babirya muke Shabenovi, iki kibazo cyawe ni danje. Bashiramo buto ingana gute muri urwo rukundo. Naguye miswi. Nago nje kukubeshya. Ngiye w'umuntu udafite amafaranga nta kintu yazamuye. Nza tukiramuga. Rekoroje bibaze none usasarira. Abantu bakundana ariko ejo nejo bundi kumva ingo zabo zasenyutse. Cyangwa se wenda abakobwa basenye ingo zabo. Duhere kuri abo bantu wenda bajya gusenya ingo z'abantu bikundanira. Ese ubundi nkubaze binavye manwi ndikumva iki kintu nakikubaza Jack buretse musubize egora wigeze urusana yarari kumva ibintu ndi gutekereza Jack birashoboka wasenya urugo rukomeye yego oya ni rugo rwubatse ku musenyi wo bajye bavuga uri kumva kuko urugo rwubatse kuri rwa rutane njya numva ibyo by'ibitarera n'ibyo nanaze ako urugo rwo rwubatse ku bitare nago warusenya ngo ni ruhunga abana n'umuyaga none se ese undi abashaka bashaka ibiki nabazi nababazi neza ko zisasenya abashaka bashaka ibiki ubyumva ugasanga noneho wewe turashaka ingina ego noneho sasa twamara gushakana jacket kageza nyine tukajya kwiryamanira ukabimenya wabikora hicho bavuga ngo nakibazo kubera ko wenda ngo ariko biteye nakibazo nta kibazo kandi kibazo gihari abantu cyabyemera iki se ikibazo se kiye kandi n'asaba mukunda kuboneka munono n'ubundi urugo nago rwari mu gihe Jacky yashenya n'ubundi bidahaje mu gihe ni mu gihe umugore mugayo yaragushatse ubwo ufite ibyo wangura cyo cyanjye ari nabyo bintu navuze ejo bundi cyajya ki n'ubundi ubitonze senya nyinshi mu gihe uri umugore umugabo yaragushatse asenye zitubatse urazajya uzajya usenya zanze n'iziri guhungabana nyine mvase mu bwire mu gihe uri umugore umugabo yaragushatse akagushyira mu mago na icyambere nakazi ufite ikinyendaro wicaye ahangaho urasa nk'amabyi umugabo yakwitayeho yakwishyanya muri salo woreva buri kimwe cyose wagira ngo urakabebe uragahinja akakivuka ni wabasha no kwikorera akazi ngo ujya no guhiga mu muhanda ukirwa ucira imanza abakobwa basha kwihigira amana ubundi ugaca imanza uri umugore nta kazi ufite umugabo aragenda akabyuka mu gitondo agiye mu kazi ari kuzana amafaranga kuyagutereka imbere ngaho woreva wagiye muri salo ngaho ngo wariye ngo ayo mabureba ngaho n'ibibaga n'ibiki ngo umeze neza akaza akarongora akarangiza utigeze ujya mu kazi nawe ngo ujye guhiga mu kanya wabona undi mukobwa ajya kuruhura nawe ku ruhande amuhamagaye ati se kuri guhamagara iyo ndaya uri kuyamagara mu biki hanyuma se wamfura we kavuga reka tuvuge wamfura ganira neza baba hanyuma se wakabyara we ko umugabo aba yagiye gushaka amafaranga kugira ngo atunge uwo muryango kugira ngo nawe agire n'ibindi bintu yikorera ku ruhande kubera icyo umuciye urubanza nibona ko bidahagije wagiye nawe ukajya guhiga ugakora umugore agakora urarinda ufuhira umugabo yamushakiye ibyo urarinda oya witonze urarinda ufuhira umugabo nakazugira bro nakazigeza gusangamo yaraguteruye nk'uteru ivaze yakuzanye ngo ajye kuguca inyuma nese yakuzanye ngo aguca inyuma afite uburenganzira kuko aba yahashya abayakoze woreva abayakoze buri kimwe kubaka ntabwo ari uguhaha gusa bebe reka nkubwize ukuri njye noneho reka nanga ikigwa urumva ungayangaye ungayangaye unshimashimangize urumva njye nkubwije ukuri kw'imana yuko mu gihe washatse umugore ngo aze mu mutako mu rugo icyo gihe ufite uburenganzira bwo kumucinya umuko ushaka oya baki nta burenganzira arabufite witoze bro
Uitonze nahabataniye ho gufata ivaze ugatereka hari. Oya. Nseke nkubase Jackie. Nimba uwo mugabo wait. Nimba uwo mugabo afite amafaranga. Sibyo? Si wemeye ngo umugore ramuzanye ngo namavaze n'ikindi cyo sibyo? Nimba uwo mugabo wiwe afite amafaranga. Kuca dashaka iki? Umugore yakora. Yanajya guhaba abakobwa. Umugore wa business. Ya yashizemo umugore business agashiga business sibyo? Mbere y'uko uwo mugore ngo uitonze. Mbere yuko ushaka uwo mugore ngo umutereke mu rugo rw'ibasho banza uramushakira icyo gukora. Ubwo bese kuvuga ko abagabo batabasha gushakira abagore babo icyo gukora ukisubatishakanya. Nyine amane ariko nabisore. Mbere yuko umufata ngo umugiye kumugira ivaze mu rugo. Yego. Banza umushakire icyo gukora mukiri n'abajene. Bise ntiyaza akababyiga. Akaba yiga kuri business azamu. Ako kazi ni ndyankurya. Ariko ngubwiza kuri do. Ni ndyankurye hahadu umugore akora buri kimwe ngo umugabo ari kundeba ngo umugore ngo umugabo ngo iki nibiki urayifite ngo urongore mama wawe oh itonze ariko nanayigira kuko nari murongoye ndi kumuvamo urumva ako kazi ni ndyankurye mbere yuko ufata umuntu mbere yuko akorera company komi yamaze iya company naramurebye nkuko nanjye mwese muhanumiye ngo ujye ku kazi muri mama ni kusaba umuntu arakomeye nkuko ibyanjye bitamureba ni nkuko nanjye byiwe bitandeba okay basi nsaba imbabazi kubera ibintu mvuze numva nsaba imbabazi kubera ibintu mvuze numva urakoze njye byo sinzi ukuntu babikora sindana byumva nsaba imbabazi rero nyina cyari gusobanura kuri ino ngingo batagira n'abantu bamfata nabi ibintu biharimo ibihekane byitwa swajya ki rwose kamazana nakubwire reka mbwire abantu mane ngiye nanga ingingo birangira atagira n'umuntu ufata nabi basi turi kumwe no kaza vuga igihe kaneswa mu gihe ukundanye n'umukobwa kuko n'abadiaspora ibyo bintu barabigira urumva amasirayi dutunzwe n'iki n'amafaranga yatanduka hano oyitonze urabyemera ngiye ndabyemera ariko eh niba byemera rero nangahe nangahe mite nkurangira umukiri yagiye Tu vii? Twikomereze sheri wanje ni ntabe umuntu mugura gute ubundi sa ninde bavuze ibyo kugura okay babyita human traffic turamukubye umva se twamukubye Benove ese umuntu mugura gute Benove twagukubye wowe umuntu ari wabonaye guzundi ase Benove waduha amahoro ubundi wowe kwa inde wabivuze ngaho nyine baduteze Ufite umuntu cyangwa umuntu uri kumukunda mukundanye mu reka mandi tubivugeho twe kubica mu ijambo mugi ufasha umukobwa mugakundana bisanzwe nyine bya ibyo kuvuga ngo uje kumufasha mu buzima bwe kujya yiyubaka ni ibintu bitandukanye ubwo ni ubumuntu yego rata mugi uje kumufasha ngo yiyubake mu buzima cyangwa ugiye gufasha umugore wo runaka ngo yiyubake mu buzima yego rata yiyubake ubwo ni ubumuntu sibyo ubwo ni ubumuntu ariko hari n'ikindi kintu cyincanga hari ikintu cyincanga ni kimwe kwifata cyake kubisa mutwe kwibuye cyake urabufite witonze ikintu cyincanga ni kimwe kwifata ngo nyine ngo kugira ngo rero ngo duhuze usase ngo kugira rero ngo ubone amafaranga yanjye usase kugira ngo ubone rero kugira ngo tube turi kumwe tube turi kugira gute ngo kunchenje
ngo birasaba yuko ugira ibintu uhindura icyo ukagira ngo ni marayika ashaho ari kukubwira ariko ushobora gusanga Jackie ushobora gusanga nawe ushobora kumubwira defoze akaba yahinduramo nyazi kubangamira uretse uretse abagabo sometime namwe muri abana babo gute se ka ni sometime se ahubwo tujuje se kwagira ngo wahe mukene na amashitani na naho duhure n'abagabo ubundi Jackie niwe wanje subyemera turi ama daimoni pe ibyo byo tujye tubyemera abagabo bona gara ama daimoni se umugore ni ugira uruhare runini kugira ngo umugabo amurakaze yego niba umugabo ari gukora ikintu kidakwiriye ni wowe ba wigizemo uruhare shana nabi byo bintu riseriye kuri byo gute se ibindi byose wavuze nabyemeye akabagabo ni babima nagabagabo ari babima uzana abera mubi kuri ya promise y'amahero nase man reka nkubaze uzi promise z'ibigoryo ikintu zibabaza byose ni kubwira promise zirabaza shiri ibigabo ni ibigoryo rero ni na afana bose winukira abagabo winukira abagabo ni we wanjye winukira abagabo na buru mugabo ndongora kandi ngema mbikeneye Nagari bose navuga. Nonese kuvuzaga bigabo ni ibigori. Ahubwo bakuriye kuvuga yuko ari ibigori. Niba wandi baza bakagupromising ikintu. Yes, atari muvuga nanjye ni bavuga. Atari mugikora. Kandi ibyo bintu bikunda kuba mu ba diaspora. Se burasi biterwa n'ubwiyemeze. Aba diaspora bo baraka. Aba diaspora, mu diaspora araza akakubwira wenda uri umukobwa. Ngo turabagaruka. Ngo baby, komeze kuba diaspora. Ngo baby, tubavuge. Natavuga Jackie. Ngo mesti my love bintu nk'ibyo ngivyo tuntu twutesha mutwe gakye gakye. Ubundi akaza akakubwira ngo ese urifuza iki mu buzima ko naguhindurira iki promise whatever nk'ibyo ngibyo bro ese kintu kirenze mu diaspora ku promise nzikintu hari ababikora pe mana akaza pe agata bikoroka mu buzima burahindutse nta kintu muhasa ariko haru nuzi yibibaho pe for africa ndabizi nta n'ikintu kwa kunda nyine bibongenda n'abafite bana amahubwo bakomeza witonze ndanabafite bana amahubwo bakomeze bantemo bo kabyara ya diaspora none kuri apana muri rusange ababikora nyine ababikora mani muri abantu beza imani bahu mugisha ukora neza nta kintu mugamisha umva mukaza mugafata umwana w'umukobwa mukamufasha urumva cyangwa ugafasha witonze cyangwa ugafasha abana ba ku muhanda cyangwa ugafasha umuntu w'umugabo mugenzi wawe kugira ngo atere imbere uri mu diaspora ubikora nta kintu gamije ni izina ry'Imana uzabona ijuru ariko bababwira ngo ngase ngo baby ngo reka nkubwire ngo kugira ngo mbone waki bisaba iki ukamubwira ati wenda ni igihumbi cy'idolari cyangwa ni 5 Nese we kuki umubwira igihumbi cy'idolari Basura n'abasubiza se Nese watuje mana mugihe aja kwandikira kukubwira ngo ngiye wenyene kuzajya unezeza unshimisha online wowe urabyemera witonze hanyuma se ntunzwe n'umwuka wera ngiye gutuma arakara twahita mu rumva ndagapfa sinabyemera ibyo bintu mva nkubwire akaza akakubwira ngo ngiye kugira ngo unshimishe kugira ngo mere neza iki nzajya ngufasha nawe umfashe ukabyemera mukobwa muzima nago nkuru ugira na mwavuganye nk'igihumbi cy'idolari yego akohereje nka senkisa akayohereza se koko jya akayohereza mbere witonze kweza nka senkisa akavuga ngandi rero ngo ndaguhereza ngo twasoje ibyo dusoza cyangwa akaza akaguteka imitwe akaguha avance witonze no ana yaguhe none ni avance n'uyibone bro barahari bingegera akaza akagutesha umutwe mana ukabona umuntu neza afite akarimi keza karyoshye akakoreka akakwitayeho bro ati humura rwose ndabikora ati ari kubanza ugire gutya na gutya wamara kubikora sheri umburirwa irengero uramubura nese ubundi reka nkubaze wowe kuki utagira ubwenge kuri icyo kintu ubwenge se ubwenge reka nkubwire gerega ndi kuvugira abakobwa b'ibigori cy'inyine babikora nonese mu kigo yakiwe ntago yakwerekera ubu gerega nje bame mu cyinshuro nyinshi niyo mpamvu nge nacanye ku maso niyo mpamvu uvuga ati amafaranga utamaye amafaranga ukajya kuyahereza mushiki wawe ubwo bugoryo ukanyara ukajya kubereza nyoko wakubyaye njye nakubeshe none niyo utangiye no kumbwira ngiyambure ngo nyereka ikibuno ibiki nshange nakikubona kwa turimo kuganira neza njye nakimana ahubwo aba diaspora bakeneye sho urumva rekana n'abatemu bwanjye kubera iki njyewe ngomba kureba ntanga sheri njye nzabikora njye bivuge ngo wewe aguhaye kibiri cy'idolari akabiguha mbere wabimukora nagwa ukabimwereka ibyo ashaka byose
mishuweho saba yishye aya guhaya kishyura mbere izina ry'Imana sinje kubeshya aya maye na yarya simbi mwereke kubera iki we wabo muhemu kugira ngo rani nitwa nuwa muhemu nitwa rwo muhemu nge ntago nakwambara ubusa kuri kamera hariya nese we kubera iki wabo muhemu kyenyiruka muri amafaranga yavunikije bana wabari ikigo rye nanye mba mwishye ibyo wenda abandi bankoreye ese Jackie nago ugiye kubikora yakwishye waba ufite ubwoba ko ari bu recording akabigushyira hanze Nukuvuga we nta kibazo gira cyuko abantu hanze bakubona. None sari kibazo. Simba nari ya yange se. Nese byo ngora nibikeya. Nase tsa. Ebanye nta kibazo rero ngiye mbifiti. Niyo mpamvu rero ngiye mvuga ati rimwe na rimwe akoga nibigorye. Nese reka nkubwire. Niba udafite ibigorye none none ibitari ibigo ibigorye ni byanga gufata amafaranga ngo bikore ibyo. Oya se. Wapi? Ahubwo bona abanyabwenge. Naga ribya vuze. Nyine just buri muntu wese afite ukuntu kigano tukirekere. Aba diaspora bajya bantamo ngiye Imana igibaho umugisha mujye mukomeza atamunemo sheri ariko ngiye mu diaspora zakane ka imitwe akanzana aho ubugorji akanzana aho ubugorji gakundwa nabantu uzunza naho ubwo bugambo bwa bw'amafuti cyaki gihekane shina na gikureho nago twongera tugiye gusoza tugiye gukrozinga ngiye mu gihe uri mu diaspora ukaza unyizanishwa ubwo bugambo mereza amafaranga tubone kuganira Kandi nanone umuntu unyeneye ni 0804143 mugomba no kubikora n'indirimbo yange mukayishyira hasi ahubwo Jackie yera ndirimbo tugiye kwibaruka niwe mukobwa wakoze indirimbo ntushyire mu musore yamba busaje umukoro nk'abandi habuze iki babuze amafaranga yo kumwishyura nasoje gusohora indirimbo nyine urumva iyo asohotse umuzigo ari umukobwa wa uririmbye muri video ashyiramo umuhungu noneho umva se noneho umuhungu agashyiramo umukobwa we byagenze gute bya nakoze ariko byari biriye ese Jackie wajya muri video y'umuntu akakwishyura kuburyo ibyo akubwiye byose ukora wabyemera ukabikora ese ntabwo amafaranga ahubwo se nagujye oya muzi mu ndirimbo yawe gusa yego yesu sha nawe rero oya muzi ari rutwitsi harya kuri muri pressure urimo se Menaga no kwishyiramo maze uzi master planner cyakoze wewe none se muri landirimbo ninde muntu wa flowinzemo fresh kemera flowinzemo fresh gute nyine vasiye yagutwitse sha Brian na Dumba mane cyakora nange Brian na Dumba barampabije na Dumba Brian na Dumba rwose baguyemo tukaba tubakoreye promotion baguyemo neza ya abantu bayirebe pressure nta kibazo cyayo bakore comment njye kuri YouTube andikaho ngo baganira by Jackie urahita umbona una following una utere comment ukomeze ukigikire ejo neje ubundi nabatama kandi kantu kagashya no karenze nka kakasa mutwe ya reka tubabwire ngo rego yego Jackie wowe jashe nawo wowe Jackie ndakuzi yewe gute nka manje ngo bazagira ngo kandi gute reka tubashimire ko ngaje gukira Murakoze wapfura. Imani guha amafaranga. Umuntu bita mu baba babara kwegera indirimbo y'Imana. Abanza gusaba Imana babara. Nange ngiye kubaza gusaba Imana babara. Reka tubashime cyane.